Ingwe zihanahana amakuru hagati yazo zikoresheje amaso yazo cyangwa kurebana. Ziharagata ibiti zibyanduza mu rwego rwo gushyiraho ibimenyetso zikoresheje amaguru y'inyuma. Ikindi ni uko ingwe zisohora ijwi rimeze nk'urukero rukera, kandi iri jwi rikaba rishobora kumvikana mu birometero hagati ya 2 na 3. Mu gihe iri kwiruka byo biba biteye ubwoba cyane, kuko ishobora kwirampa muri metero 6 ikaba ibasha gusimbuka metero 3 izamuka ijya hejuru mu gihe iri kwiruka. Uramutse upfubiranye n'ingwe mu nzira ushobora kugira ibyiyumviro bibiri byonyine. Icya mbere, Mana yanjye mbega ikiremwa gitangaje. Icya kabiri, Mana yanjye ibyanjye birarangiye. Gusa humura, uyu munsi twiyemeje kubwira akantu ku kandi kuri iyi nyamaswa itangaje yitwa ingwe. Mbahaye ikaze kuri Mira Rwanda, isoko y'ibyegeranyo bicukumbuye n'amakuru agezweho kandi yizewe utasanga ahandi. Nk'ibisanzwe ndi Penuel muvandimwe, nanone ikaze. Ingwe ni inyamaswa y'indyanyama ishyirwa mu muryango w'injangwe nini zo mu bwoko bita Panthera. Muri uyu muryango niho abahanga mu by'ubushakashatsi bashyize intare, tiger, jaguar n'izindi ngwe ziba ahantu h'urubura. Iyo uzitegereje izi njangwe zigaragaza ibintu byinshi zihuriyeho, hariho n'imyitwarire. Nyamara ariko abashakashatsi banagaragaje ko hari ibimenyetso byerekana ko yaba jaguar cyangwa intare byegereye cyane ingwe. Ingwe niyo njangwe iboneka ahantu henshi ku isi ugereranyije n'ubundi bwoko bubarizwa mu muryango umwe. Ziboneka muri Afurika hose, haba munsi y'ubutayu bwa Sahara no muri Afurika y'Amajyaruguru. Ingwe kandi zinaboneka no mu burasirazuba bwo hagati, mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya kimwe no mu majyaruguru ya Aziya. Kuri uyu mugabane wa Aziya, ingwe ziganje mu burasirazuba bw'Ubuhinde gusa mu buryo butunguranye zanabonetse muri Indonesia ahitwa Java. Ku mugabane w'i Burayi, ingwe zahabonetse mbere y'imyaka 11,000 ishize. Ingwe ishobora kuba ahantu hatandukanye, rimwe na rimwe zikaba ahantu utatekereza ko zaba. Aha twavuga nko mu mikenke, mu mashyamba agwamo imvura nyinshi, ahari ibiti bike, zikaba ziba no mu butayu bwa Kalahari. Zinaboneka mu Burusiya ahantu hakonja cyane hitwa Amur, Freezing Amur Region of Russia. Ingwe ni inyamaswa igira ubuhanga buhanitse mu kwihisha, dore ko zinashobora kuba mu duce bigaragara ko izindi nyamaswa ndyanyama nini bibarizwa mu muryango umwe zashizemo. Hari aho usanga ingwe ziba kandi ahantu haba abantu gusa, zikagira uko zihaba ndetse zikabihisha bigakunda. Aha twavugamo nko mu mujyi wa Nairobi muri Kenya ndetse n'indi mijyi imwe n'imwe muri Afurika. Mu Buhinde, ingwe hari aho usanga zikora nijoro zishakisha imbwa z'ibihomora. Ingwe y'ingabo yakuze neza ishobora kugira ibiro bigera kuri 60, ikagira igihagararo kireshya na santimetero 65 uhereye ku ntugu. Ingore ikuze neza akenshi iba ari ntoya ku buryo usanga ari nka 3/4 by'ingabo ikuze neza, kuko usanga zifite nk'ibiro 40 zigapima santimetero 50 z'igihagararo ufatiye ku ntugu. Ugereranyije na za jaguar, puma na za tiger, ingwe usanga zifite umubyimba utandukanye bitewe n'aho ziba ndetse n'ibyo kurya zihabona. Muri rusange, ingwe ziba ahantu hafunguye zikunze kuba nini ugereranyije n'iziba mu mashyamba. Ingwe zo mu biraro zishobora kubaho imyaka igera kuri 20. Kugeza ubu nta gihe kizwi ingwe imara mu cyanya kamere. Gusa hari ingwe y'ingore yakurikiranwe igihe kirekire ku buryo yamaze imyaka igera kuri 16. Ingwe ni inyamaswa ikunda guhiga kandi ikagenda yonyine. Gusa hari ubwo igaragara iri kumwe n'ingore yayo, cyane cyane igihe biri gusenzanya, cyangwa ikagaragara iri kumwe n'ibibwana na nyina. Ingwe zihanahana amakuru hagati yazo zikoresheje amaso yazo cyangwa kurebana. Ziharagata ibiti zibyanduza mu rwego rwo gushyiraho ibimenyetso zikoresheje amaguru y'inyuma. Ikindi ni uko ingwe zisohora ijwi rimeze nk'urukero rukera, kandi iri jwi rikaba rishobora kumvikana mu birometero hagati ya 2 na 3. Mu gihe iri kwiruka byo biba biteye ubwoba cyane, kuko ishobora kwirampa muri metero 6 ikaba ibasha gusimbuka metero 3 izamuka ijya hejuru mu gihe iri kwiruka. Ingwe zihiga nijoro. Icyakora zishobora guhiga ku manywa iyo nta banzi benshi bari mu gace higiramo nk'intare. Impamvu zikunda guhiga nijoro ni uko inyamaswa zihigwa kenshi zidakora nijoro kubera ko ziba zibyagiye. Intera ibadukiramo ikurikiye umuhigo, ni ukuvuga hagati yayo n'iki igiye gufata, iba iri ngufi cyane ku buryo iba iri munsi ya metero 10. Nyuma yo gucakiza ibikonjo by'imbere, yica inyamaswa yirumye umuhogo. Mu gihe igiye gufata inyamaswa ntoya, iruma hejuru ku ijosi. Ingwe ishobora kubwegeka igihe icyo ari cyo cyose mu mwaka. Nyuma y'iminsi hagati ya 93 n'iminsi 100 ibwegetse, ingwe ishobora kubwagurira mu myobo yo mu masenga, mu bihuru by'imifatangwa cyangwa mu bitare byisatuye. Akenshi zibwagura ibibwana 2, ariko mu buryo budakunze kubaho hari n'ubwo zibwagura ibibwana bigera kuri 6. Iyo yagiye guhiga isiga ibibwana byayo, akaba ariyo mpamvu ihitamo kubwagura ahantu yizeye ko nibura hatekanye ku buryo abanzi bayo batapfa kubifata ngo babyice. Ikibabaje ni uko 50% by'ibibwana by'ingwe bipfa mbere y'umwaka umwe gusa bivutse. Muri parike y'Akagera ingwe ziba ahantu hose, gusa zikunda kwihisha, uretse abajya gusura bakunze kuzibona mu gihe cy'amanywa iyo ziryamiye mu biti, abandi bakazibona iyo bari gusura nijoro igihe ziba ziri guhiga. Ingwe zikunze kugaragara zica inyamaswa zirimo inyamugeri, imparage zikiri nto, imbogo z'ibyana n'izindi. Ahantu hakunze kuboneka ingwe ni mu bibaya bya Kirara, Muhana, Nyamwashama, mu gice cya Nyamatete, Magashi, mu bice bigana Peceriye, mu Rwingwe n'ahandi hatandukanye. Akenshi kandi ziboneka zitunguranye ko bigoranye kuvuga ngo ugiye kureba ingwe. Ingwe kandi zagiye ziboneka mu muhanda uva Giraffe ahinjira muri parike ugana ahakirirwa abashyitsi muri parike y'Akagera. Niba naho hari ikindi kintu uzi ku ngwe, shyira muri komenti. Ndabashimiye ko mwabanye nanjye, njyewe ntahancumbikiye. Njye na Reperuweri muvandimwe, iyi ni Mira Rwanda, ikaba isoko y'ibyegeranyo bicukumbuye n'amakuru agezweho kandi yizewe utasanga ahandi. Niba ari ubwa mbere wigeze kuri uyu muyoboro wacu wa Mira Rwanda, kora subscribe. Niba wakunze ino video ukande like. Igitekerezo cyawe ni ingenzi cyane, kinyuze muri komenti. Mbifurije amahoro n'amafaranga, mugwize amashyo, tuzongere guhura amata avuna imitozo.